Hello nshuti zanjye, nishimiye kubana namwe. Amazina ni yandi, ni Charlene. Ngiye kubereka ukuntu ipasi nayihanaguje Colgate, bya bintu by'umukara biba byarafashe. Nakeneye agatambaro kanini, nkenera Colgate. Ubundi ipasi ndayicomeka hano, nayo imaze guhanaguraho gake byavuyeho. Ufata Colgate ugashyira ku gitambaro, ipasi wayishyuhije, ubundi ugatangira ugakuba. Uko ukubye, uko ushyizeho ya korogate, ukimara kuyishyira kuri bwa bushyuhe bwa ya pasi ishyushye, ihita imera nk'aho ipasi itwitse. Noneho yamara kuyitwika, ugahita wumva birimo biragenda byuma. Byamara kuma, uko urimo gukuba, bigenda byomoka, ya korogate yomoka imanuka hasi. Niyo mpamvu uba ukeneye ahantu ho gutereka kugira ngo biriya bintu biri komoka bibashe kumanuka bijyaho. Uko byomotse rero ni nako iyo ubonye bimajije kuma cyane, wongera ugacomeka ipasi, ugashyiraho korogate nanone, ugakomeza ukuba. Uko ukomeza ukuba nanone niko bigenda bimanuka. Ushobora gucika intege wibwira ngo nta kintu biri gutanga, ariko mu gihe uri kubona ibintu za bya korogate byumye byamanutse, jya umenya ko harimo kumanukaho na bya bibara by'umukara biri kuri ya pasi. Urakomeza rero, ugakomeza ntucike intege, kuko ukomeza niko bigumya bivaho. Ugakomeza ukuba, unacana wongera uzimya. Ucana wongera uzimya, niko bigenda birushaho kuvaho. Wongera ushyiraho korogate, usukuba, yuma bimanuka. Uko biba bimanuka niko biba bikumanukana n'udupande dutoya twa rya bara ry'umukara ryagiye kuri ya pasi. Kandi ririya bara rirabangama, hari igihe ushiduka umwenda ugiye gutera bifasheho. Si buri gihe, ariko hari igihe bimara gushyuha ukabona umwenda uranduye. Ni byiza ko wayihanagura ngo ise neza. Ubu buryo buroroshye kuruta kuba wajya gufata ikintu ngo ukubeho, hari igihe byanga kuvaho neza. Naho hano bivaho byose ugasigara ipasi yera, nta kintu kibyimbyeho. Biririya bara ry'umukara nta nubwo riba rinira bara gusa, uko bitinze igera ukabona ni n'ikintu kibyimbye kiyometseho ku ipasi. Ibi rero biragufasha, ubu buryo buroroshye. Ariko nanone ikindi, nanone ufata korogate utari gukoresha, kuko hariya kuri umuntu aba ari kuyikoza kuri kiriya gitambaro cyanduye yakwandura, uramutse wongeye kuyikoresha uyibrosheshe. Urakomeza rero ntucike intege, wakuba bigera bigashira nka hariya byari byashizeho, gusa hasigaye ho akabara ko hari aho umweru hatari kuba umweru de, ariko bya bindi bibyimbye byose byari byamaze komokaho. Ubu buryo rero narabukunze, niyo mpamvu nifuje kubasangiza namwe. Uwabikunda yabikora, mwibuke gukora subscribe, ndabinginze. Kandi abakunda, ndakomeza mbagezeho utuntu dushya, muzajya mugenda mumbwira namwe ibitekerezo. Kandi nishimiye ko muma mwemeye kureba video mukageza ku musozo. Nk'uko mubibona, dore yakeye, dore na bya bintu by'umweru aho byamanutse. Naho ubutaha ndabakunda.